nibamera eh Gundogan bara ba Gundogan ucyo bivuze rero hari na rwose Rayon Sports ni transfer nzizi koze ku kuko ni umukinnyi w'ishampiyona mu Rwanda ni umukinnyi abakinnyi bose bubaha ni umukinnyi ufite akantu ko kuba yanakina nyine muri mu kibuga yagwa umusaruro nubwo wenda yagujyanye n'imyaka ye ni transfer nziza rero abantu mu nzovu bakoze Jean Fidèle umwaka umwe muhaye mpamya ko atazawicuza Rayon Sports rero Haruna Niyonzima impamvu atangajwe hari abandi bakinnyi bataratangazwa Rayon Sports ifite umudefenseri witwa Omar Nyeng umaze iminsi mu Rwanda Omar Nyeng yageze hano yageze igare ryari kanye Omar Nyeng si muri desomene zishize uze kundebera oya nta desomene nago zishize cyangwa zishize ringa nawe wabo kabije nago shaka kuko kareje gundi sorry ntago ari Omar Nyeng no bita Elenga Kanga eh uwo ni umu winga ariko ikinyo mu winga nimpamvu nemvuze Omar ngewe umudefenseri kandi zo desomene zose zirimo rwose Omar ahubwo Kanga we ariko ari kuri none se cyari ku itariki ya mbere rera niba ntibeshye no tugize cyangwa uyu munsi tariki 17 17 wa murasi yagize anniversaire ryari kuresha tukurenye yari kuresha ya gatatu Omar yari kuteka gatatu z'ukwezi kwa karindwi nako Kanga Kanga iranga Kanga se yari kuresha Kanga ajeje wundi akosekanye urimo ko bivanga cyangwa ubona yizo muravuga mu dafasi neza Omar Elenga Kanga uvuga uramuzi uramwibuka ni umukinyi w'umukongo mana ukina ku Rwanda justoma yaje kwitagisha kandi ajeje wundi ajeje wundi wasira mwakira ku kibuga cyeneye uwitwa Silvestre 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 wasira tumusoza ni mu minsi itandatu ishize nabyitaje na Omar hari ku itariki 10 Omar Nyenga ahubwo ni tariki 10 ahubwo ni itandatu numva ko itarashira gihe uyu mukinnyi rero abareba aribaza bati kuki Rayon Sports itangaza ko yongereye amasezerano Mabre Nsabimana kuki Rayon Sports itangaza ko yasinyishije umugolikipa w'ikipe y'abagore ekanga hari Monica Karambu kuki Rayon Sports itangaza ko yasinyishije Ishimwe Fisto kuki Rayon Sports itaratangaza Elenga Kanga nk'umukinnyi mushya uyu mukinnyi yanze gutangira tize kubera impamvu imwe gusa ari mu Rwanda ko ari mu Rwanda ari mu Karumuna sinzi niba akora imyitozo ye ku giti cye ariko nta mukinnyi buryo gupfa kuryama ngo bwire yongere yafate breakfast arije ku manywa adakora tize tize burarazikora niba mu Karumuna ari na gym burayikorera gym ariko impamvu no muhungu ataratangira imyitozo hari amafaranga Rayon Sports kuyo bumvikanye yari tarabona ngo yuzuze kandi ibi ngibi ushobora kubibwira Sefa akabyumva ushobora kubibwira Funda akabyumva ariko Elenga Kanga yazunguje umutwe aravuga ati no ndeka ntegereze mumpa yanjye yuzuye ubundi nze mbasinyire ntangire imyitozo si ibintu byoroshye kandi byumvikana Rayon Sports iravuga iti ok sawa reka dukomeze tuyashakishe ahubwo turimo turibaza Haruna wowe baba bamwishyuye yuzuyira si ngombwa ko bazayamubona azayamuha Haruna neza urwego ko yarurenze kuko baramutse bayabonye bakabaye bayafata ahubwo bakayongera kuri ayo ngayo abura kuyakanga akaba ari usinya byihuta ahubwo ujya ngo akomeze abe ari mu Rwanda akonsoma adakora imyitozo Rayon Sports rero abafana bayo mubyumve abafana bayo mubyumve Rayon ifite abanyezamu kugeza ubu ngubu babiri n'uwo bazamuye wa gatatu mutoya Rayon ifite abakinnyi babiri bo kuri gatatu kuri kabiri sorry Ombolenga ndetse na Seromogo hari umukinnyi ntajya nibuka wa Rayon ubwo yitwa Kabange Rayon Sports uryo yaguzemo Kabange n'ubu ngubu abantu baracyabyibaza ni igitutu niki kugura umukinnyi udakeneye rwose Kabange si urwego rwa Rayon Sports udafite n'umuntu mu Rwanda none migambi ze udafite amikoro sawa ariko rero none ari byo mubwira ngo Jean Fidèle ryo wirinda abantu bakuyobya bakwihutisha ntabwo Rayon Sports ikeneye Kabange wikize uguze Kabange ngo kina kuri kabiri uguze Seromogo nako uguze Fitina bisobanuye ngo Kabange wamuguze guti ubundi umukinnyi nkuriya umugura ryari umugura iyo ubona wenda wabuze shwa wabuze andi mahitamo ukavuga uti igihe kiranjyanye se zigiye gutangira reka mpe kugura Kabange azabe shwa yo muri axe abo umukinnyi wenda wa kane abandi warababuze
ariko urumba baguze Kabange hakira ubuso yo kubona umborenga kandi se rumogo nawo gihari nawo gihari Kabange umukeneye wiki Kabange yari wiki so nizanjaburo nyene zibaza warubizi ko nawo ngawe aribyo Jean Fidèle imbyo kugura jya kure yabyo rwose wemere niba ufite umunyamabango uhemba nicyo ahemberwa nicyo mushiriyeho sinumva ko Patrick nawe yaba afite ikibazo niba Patrick ashobora guhaguruka ati ngiye gusinyisha Kabange gutese urashaka igikombe urashaka kubaka ikipe ikomeye ufite serumogo n'umukinyi ukomeye w'ikipe y'igihugu none se urazana urazana Kabange gute noneho wagorira w'ikipe irwana no kumanuka uwo n'umukinyi Rayon Sports igiye guhembera ubusa rwose ari mu bafana ubwo rero nibyo mvuga ngo byanga bikunda bishobora kuba byaranyuze kuri Jean Fidèle bakamujya mu matwi baturabona n'umukinyi mutoya ni kapiteni wagorira ari kugurira na Rayon Sports ni ikipe zitandukanye nibuse ko nashatse abakinnyi babiri ku myanya ya Rayon Sports nibagirwa Kabange pe ariko nabonye umugani wapanze ari napfu Kabange namwe babiri mu makipe yombi ntabwo ugize umushyiramo no kuvuga ngo Kabange nawe ntazi ngo ni umukinnyi wo muri Axe cyangwa no kuko azakina he kuko Rayon Sports ko babiteguye nabyumvise nibi bako babishaka ijana ku ijana Kabange azaburaho ahabarizwa n'aba master bazabarakina mu mafana babiri ku mwanya ntabwo kandi ubundi muri recruitment ntabwo byagombye kuba bako amuhuke nyine recruitment nyine ugura ya myanya ukeneye mu bakinnyi kuva Jomborenga Kabange yisaburu abura umwanya kandi n'ikindi niyo mbonye gutamusinyisha none se Kabange ubundi yari ku mukinnyi wifuza ko aba umusi nyine yari ko indiyo busiyo wasi kuri Jomborenga oya reka reka ntabwo byari kuba ko n'ubundi rwose wagura Jombore wagura koko Kabange hari ndi amafaranga yapfuye ubusa hari didi kupfa kugura gusa na amafaranga yapfuye ubusa eh abaye rere bakoze rere ariko nyine ubwo nta kundi ari kurumva nyine bamaze kumusinyisha nta mpamvu aza mu mukinyi wa squad ubango ni uwo numukinyi ni squad player ubwo rero bafite ba numero kabiri ibya se mbona na police n'abyara nanze koka kandi Rayon Sports ngo yarageze no kuri $15,000,000 ubwo ati mu $15,000,000 mugura umwaka umwe we murumvikana natwe tugira hacu tubona mashami se avuga ati nambutse mbarara na za kabare ngiye Kampala bisasinyisha Sheriff Mandela Mandela se nagira ngo Mandela sinye mbere hubwo nagira ngo bashaka guhangana na Mandela oya Mandela mu serumogo icyo nabone kugira inama mashamba ejo bundi ntabwo nari kugira inama mashamba kwa ngo kukuza nyese rumogo oya sana Sheriff Mandela ahubwo iyo gahunda ni bayikomeza ya serumogo none ugiye kuri gote yako kuba rwanira umwanya kuri gote yako ari ko umwira ngo zanye serumogo na Karuno bose barako bakoze iki cyangwa se Sheriff na Karuno zana serumogo nkufite amahirwe mu mwore w'abanyarwanda na serumogo nkufite umubare muri nkufite amahirwe yo gukina nk'umunyarwanda mu gihe abanyarwanda mu gihe abanyamahanga ari umunani ariko aza afite n'akazi ko kurwanira umwanya n'umugande ushoboye abari gukina kurabona ikipe yubakitse neza igomba kuba ifite babiri kandi bakomeye ariko kumbwira ngo bashaka serumogo bareke Sheriff Mandela yari ko hari imibare itariyo mashami kuzana Sheriff Mandela nibyo ariko komeza niba bishoboka ibiganiro na serumogo na umuzane mwibuke ko hari aho ukenera abakinnyi b'abanyarwanda gukina ntabwo rero ukwiriye gukinisha Karino niba ari abanyarwanda ukwiriye kuko kuri gatatu Christian turabizi ko akomeye reka twemere ko umuganda uhari nawe akomeye wenda murusha ariko mu mubare w'abanyarwanda ukeneye gukisha abanyarwanda batatu bande beza bande ibashye niho ngo ni serumogo ni Christian na Muhagire abakinnyi b'abanyarwanda batatu ushobora gukinisha kugira ngo imibare yawe idapfa ariko ahandi umunani basigaye bakaba ari abanyamahanga ariko numbwira ngo mu banyarwanda urimo gushakira kuri Karinoya serumogo arokurekura nkubana maka ugasigara na Karino nka wose ya kabiri koko biracuritse ubwo rero reyo nabo ngabo kuri kabiri uruhande rwa kabiri rwo rwose ruradadiye pe uradadiye gatatu bugingo akemu ndetse na Ganijuru eri nabo barwanira umwanya ntabo Ganijuru kwire kumubona umukinnyi gusa ngo w'umusimbura tanga kazi kandi yaratwaye igikombe cy'amahoro ari titirere eh cyane kubgaharenge ni gute ugenda ukiyakira uvuye muri gasoje akazaka kwicaza umukinnyi uvuye muri gasoje ntoya wewe waratwaye igikombe cy'amahoro ubanzamo kwicara rwanira umwanya wo kubanzamo Axe Mitima Isaac Sabimana Aimable Omar Nyeng na Master Rayon Sports nta wundi mu defenseur ngo izagura Master cyangwa Kabange Kabange azaba nk'agatambye titireri nk'agatambye ariko Master no busiyo y'umuraka kubwange Kabange arusha Master umbwiye ngo babiri Kabange yarusha Master Muraxe kandi simu sinamubonye se kina
hanawe azo simbora tsindisha Rayon Sports gitego arabyibushye ntava wari uso Master Kabange ngiye ngo agati ya Master na Kabange Kabange no mukini uvuye mu ikipe nto gorira je nahitamo Kabange umusimbura ntamabura buri ko Kabange subira gorwari ariko none Kabange arusha Master kuba yatanga umusaruro Master arabyibushye ako no mukini wanandiyo gukata ibiro wanandiyo kuba ku rwego nyine rwa Rayon Sports hagati mu kibuga ubwo ni Majari wa Sef ndetse na Roger Roger Sarja hari yajyaye se Roger ubona no imyitozo nyine kandi afite ku nayo baza ahantu hari Master na ahantu hari Sef na Majari wa abone bakinyi tugira tukanibagirwa ko bahari buri ikipe nyine kugira ngo uyuba kumenye ko ikomeye shaka babiri babiri ibya uwa gatatu mwihorere uwa gatatu no gufasha abandi imyitozo no kuvuga ngo hari Sef na Majari wa Roger ni mu bafana hejuru Muhire Kevin Richard ndayishimiye Rukunda Abdulrahman Paplay na Fisto Shimwe Fisto Haruna Niyonzima Haji Elenga Kanga Charles Bar Charles Bar Erega nawe bagomba kuzana n'umuntu imeri 9 wundi mushye wa wundi ariko se ko yatinze wa wundi wabafana hago kindi no se ko batarije amafaranga bazakoresha ni mezi amafaranga masho ko ataruzura amafaranga kandi umwataka ariko ya yandi sadati yatanze miliyoni 10 wa ntagaruzo none se kintu mbaza hitima bazajya ni 900 umwe ko Charles Barry bazajya bamukinisha nyine nka ubusiyo yose